Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe mbahaye ikaze mwese abadukurikirana gatanu kuri gatanu ndetse harimo na bamwe dutangirana makuru batajya bayacicikiriza turimo turayavuga barategereza mpaka kugeza makuru arangiye turabashimira cyane ko dukomeza kutwereka urukundo kandi mukanadusharinga kugira ngo abantu benshi bakomeze bajye bakurikirana amakuru yacu ndetse bamaze kugenda babona ko tubagezaho amakuru y'umwimerere ndetse abatari hivumbi murarakoze cyane dukomeze tubane muri aya makuru nibyo byiza cyane kandi nanjye ndahari ku bwanyu reka twihute cyane tuyisimbukire mu gihugu cya Ukraine urebye turabanziriza hano turajya hano mu burasirazuba niho habonetse umugabo bwa mbere wigaragaje mu itangazamakuru ubwo yari ari kumwe n'ikinyamakuru cyitwa Global ndetse ari kumwe n'ikindi cyitwa Leadernis akaba n'undi munyamakuru nawe wari uhari w'ikinyamakuru cyitwa w'ikinyamakuru cya France 24 ibyo byose byari biraho ngaho mu burasirazuba bwa Ukraine ubwo baganiraga n'umugabo witwa Edward Basurman. Uyu mugabo Edward Basurmani benshi ntabwo mwari mumuzi ariko mumureba aho ngo mu mafoto ndi kubereka mumurebe neza mumwitegereze muraza gusanga nta hantu namwe mwari mwamubona mu itangazamakuru nibwo bwari ubwa mbere bwe kuboneka mu itangazamakuru uyu mugabo ni inyeshyamba niwe wayoboraga inyeshyamba zose zari zisanzwe ziba mu gace ka Donetsk mu burasirazuba bwa Ukraine niwe tugiye gusubiraho mbabwira amakuru yose y'ibyo yatangaje ubwo yari kumwe n'itangazamakuru z'amakuru bamushize hagati barimo baramubaza ibibazo byinshi cyane nawe afite ibyo yagiye asubiza yagize uyu nguyu uyu mugabo mbere na mbere niwe wari uyoboye inyeshyamba zahoraga zirwanira mu burasirazuba bwa Ukraine ndibaza benshi mwara byumvise nigeze no kubibabwiraho mbabwira ko hari inyeshyamba zari zimeze nka FDLR nazo zabaga ziri mu burasirazuba bwa Ukraine kenshi cyane wasangaga zihora zihanganye n'ingabo za Ukraine ariko zidafite ubushobozi bwo kuba zagira byibuze n'umugi n'umwe zashobora gufata bikavugwa ko izi nyeshyamba umuntu wari uziri inyuma zishyigikiye amakuru yavugwaga ko ari Putin ari we wari ubashyigikiye cyane cyane na n'ubu ntibyatinze no kwigaragaza naho iyi ntambara yatangiriye niho bahereye bahana imbaraga kuko n'ingabo z'aba Rusiya n'ubundi zifashwe ziba ziri kumwe n'iz'uyu mugabo Edward Basurman ni ukuvuga ngo zarivangavanze bafatanya n'aba Rusiya tubibutsa ko harimo nanone n'abacokini ni ukuvuga ngo kugeza ubu ingabo zifatanyije n'aba Rusiya n'ingabo z'inshuro ebyiri harimo iz'abacokini hakabamo n'izingizi zahoze zirwaniraho ngo mu burasirazuba bwa Ukraine uyu mugabo rero niwe muyobozi nkuko nabibabwiye mubwo yari ari kumwe n'itangazamakuru bari kuganira n'itangaza bari kumukoresha ikiganiro bamubajije ukuntu yiyumva mbere na mbere mbere ukuntu yiyumva kuba ahantu yahoraga ashaka kuva mu 2013 yumva ashaka kuhafata akahari haramunaniye bamubaza ukuntu yiyumva ubu ngubu avuga ko yishimye cyane ariko kandi ngo intego yabo itaraba kugeraho itaragerwaho aravuga ati intego yacu ntiragerwaho nubwo tukirimo kurwana hari ahantu dukeneye kandi tutaraba gufata aho hantu ni hehe ni muri Donbass hano muri Donbass rero guys mujye muntega amatwi munyumve neza naho hariho uhari uruganda narwo runini cyane rumeze nka rwa rundi rwo muri Azove muri Mariupol narwo ni runini uwavuga ko abanya Ukraine ari abantu bazi gukora cyane no kubaka ntago yababeshye naho mu mafoto nkuko muza kuba muri kuhareba na hantu hari uruganda runini inganda zirimo aho ngaho nazo harimo sasa abasirikare ba Ukraine nabo barimo bashinzwe kurinda aho ngaho kandi ni batayo igi ifitemo abasirikare bake 1500 mu yandi magambo ariko noneho aho ngaho hatandukanye no muri Mariupol ni ukuvuga ngo aho ngaho muri Donbass
ukuntu hamezeho ari naho hahangayikishije uyu mugabo Edward w'umuyobozi mukuru w'ingabo w'izo ngabo zo muri Donetsk yavugaga ko aha hantu ikintu gishobora korohera abanya Ukraine ati nuko bavayo bakamanika amaboko ati kuko anga aha hantu tugiye kugaba ibitero byanze bikunze nitumara kugera hariya ku kiraro ikingabo z'abarusiya baciye tukagera tukacyubaka tukabona uko dutambuka tukajyamo ati byanze bikunze nta muntu muzima uzavamo tuzabarasiramo kandi aho hantu n'inzira imwe kuko ukuntu hameze hagoswe n'amazi ni ukuvuga ngo hagoswe n'amazi ntabwo ari ahantu umuntu ashobora kubona iyindi nzira y'ubusamo na ahantu hagoswe n'amazi munyumve neza so mu kiganiro yavuze ko afite impungenge cyane z'ukuntu barimo gupanga no gushaka kugira ngo bagabe igitero muri uru ruganda kuko niho hantu hari abasirikare benshi ba Ukraine noneho bamubaza ubwenge barimo gukoresha kugira ngo bazabashe kwinjirayo yavuze ko bamaze iminsi bari gukora inama ndetse bafatanyije n'ingabo z'abarusiya za Putin kugira ngo barebe ukuntu bazagabayo ibitero noneho bagenda noneho aranavuga ati byo ikintu nasaba ingabo z'abanya Ukraine nibamanika amaboko nibatamanika amaboko barapfiramo hariya ati twebwe niduhaguruka kurwana hariya ntabwo tuzongera kuvuga ngo turabashiriramo imiyaga ngo turategereza abagende gutya nk'ibyabaye Maria Paul aravuga ati jyewe ndabagira inama nimumanike amaboko nibamanika amaboko ndabizi ko bazakurikirana aya makuru ati nibamanika amaboko nibatayamanika nitwinjiramo nta muntu tuzahimba bazi tuzinjiramo turi kubarasa nta bindi ngayo nguko uyu nguyu no mugabo ufite ipeti rya Brigade General akaba ari nawe uyobora ingabo zose zitari hatarimo iz'abarusiya izi ingabo zose z'umutwe ayobora waho ngaho wa Republika Donetsk niba ari Republika ni Donetsk Republic yes ingabo zo muri Donetsk Republic ni ukuvuga ngo ziyoborwa n'uyu mugabo ni nawe wabivugaga nk'uko mureba mu mafoto arimo avuga ati ingabo z'abanya Ukraine zifite ibibazo bikomeye bakabaye bamanika bagasohoka muri ayo bakabaye bamanika amaboko bagasohoka muri ruriya ruganda ati byanze bikunze nitwinjiramo bafite ikibazo reka mbibutse ko nigeze kubabwira ko ingabo z'abarusiya hari ikiraro zasenye cyahuzaga Seven Donetsk ndetse na Donbas ni icyo ngicyo rero nicyo yararimo kuvuga avuga ko barimo gushaka ukuntu bagisana bakabona ukuntu binjirayo bakajya kureba aha ngaha ingabo za Ukraine zashize ibirindiro zikanahashira n'imbunda zikomeye kugeza ubu uyu mugabo yakomeje avuga ati turaza kubatsaho umuriro byanze bikunze kandi nitubatsaho umuriro nta mbabazi tuzabaha ngayo nguko rero icyo nakubwira cyo reka dutegereza filimbi ya mbere noneho turebe uko bizagenda gusa uyu nguyu niwe umwe mu bantu bahoze bari kurwanira muri Donetsk kera mbere ingabo z'abarusiya zitaraza kubatera ingabo mu bitugu kugira ngo babashe gufata ibyo bice byo haruguru bikanavugwa ko muri aba ngaba aribo bazagenda batoramo abayobozi bazashobora kuzagenda bazayobora muri ibyo bice byo mu burasirazuba aho ingabo z'Uburusiya zamaze gufata ngayo nguko jyewe reka mbareke noneho tuze gusubira mu makuru mbareke njye kubashakira andi makuru atari ivumbi nk'uko bisanzwe nagira ngo mbasobanurire ibyo uyu mugabo w'indwanyi wabonetse mu itangazamakuru bwa mbere arimo aha gasopo ingabo za Ukraine ababwira ati nibamanika amaboko nibatamanika amaboko hari ahantu harabisibaniro nibyo byiza ubwo ndibaza ko twabanye namwe mu makuru uwiteka akomeza barinde